Nongeye kubasuhuza nanone, bakunzi ba Tuku TV Show. Uyu ni Sendege Obed nk'ibisanzwe, aka Tuku. Ushaka wanyita Tuku, ushaka wanyita Obed, ushaka wanyita Sendegeya, ayo yose ni ayanjye. Uyu munsi rero turabagezaho gahunda nshyashya hano kuri Tuku TV Show, yo kubagezaho indirimbo mwagiye mukunda kuva kera kose, cyangwa se mu buryo bwimbitse, mu buryo bw'amagambo akurikirana, apana ziririmbye. Iyo niyo gahunda tubafitiye rero muri iyi minsi hano kuri Tuku TV Show. Ni gahunda nziza izajya ituma wumva indirimbo n'icyo umuhanzi yabashije kujya avuga. Ni wa muhungu wanyu Sendege Obedi nk'ibisanzwe, uwa mbere mu bo Imana ikunda, uwa kane mu bo yagiriye ineza, nkaba muri 14 Imana yahaye umugisha. Tukwifurije ikaze rero hano kuri Tuku TV Show. Numvise ijwi ryurira asa n'urangurura, hamagara Yerusalemu, ngwino unsange. Asa n'umanitswe mu mayira abiri, ngo uhanyura yitegereze ukuntu akojejwe isoni. Umva ijwi ryurira asa n'urangurura, hamagara Yerusalemu, ngwino unsange nkuruhure. Asa n'umanitswe mu mayira abiri, ngo uhanyura yitegereze ukuntu akojejwe isoni. Nta jisho na rimwe rishaka kumureba, nta n'ugutwi na kumwe gukeneye kumwumvira. Nta jisho na rimwe rikeneye kumureba, nta gutwi na kumwe gukeneye kumwumvira, kandi ari bo yaziraga. Umusaraba nahakuye indirimbo, nagezeyo mpindurirwa imyambaro, naronse umuzingo wanjye, ndawubonye ya mitwaro iragwa, naronseyo n'urwandiko rw'inzira runyinjiza muri rwa rurembo, urwo ni ururembo rw'ijuru. Imiryango y'ijuru yarugurutse cyangwa se yarakinguwe, nanjye burya nagabanye kuri ya migisha. Wa musozi kera waricaga, uwawugeragaho wese yabaga ari ikivume. Ndahageze umutima uratsindwa, hampindukira imbabazi. Gorigota kera yaricaga, uwayigezeho wese yari ikivume. Ndahageze umutima uratsindwa, ahubwo hampindukira imbabazi. Ndemera maze nditaba, ndemera maze nditaba. Ku musaraba nahakuye indirimbo, nagezeyo mpindurirwa umwambaro, naronse umuzingo wanjye, ndawubonye ya mitwaro yose iragwa, naronseyo n'urwandiko rw'inzira, urwo rwandiko rw'inzira rwanyinjije muri rwa rurembo. Imiryango yaho yaruguruwe, kandi nagabanye kuri ya migisha. Gorigota wantegeye amaboko, ndashima cyane ko wanyemeye. Gorigota, Gorogota wambereye inzira, Gorigota, Gorigota wantegeye amaboko, kandi ndashima ko wanyemeye. Gorigota, Gorigota wa musozi w'urukundo wanyambitse gukiranuka. Gorigota, Gorigota wanyambitse gukiranuka, kandi nishimiye ko wanyemeye, kandi nishimiye ko naguhawe, nishimiye ko wanyemeye. Gorigota, Gorigota ndagukunda, nishimiye ko wanyemeye, nishimiye kandi ko naguhawe. Ye baba naraguhawe, narakugabiwe Gorigota, ndagukunda, ndagukunda Gorigota, kandi nishimiye ko wanyambitse gukiranuka. Gorigota we, Gorigota, Gorigota.